Ibyiringiro biriho bishira tubireba umwana arakongora kashira kumagufwa atangira kunanirwa no guhumeka ariko Imana imaze kubishaka tumutwara mu rusengero iminsi itatu gusa yari amaze gukira sepira ahagarara kuruka kurahagarara umwana wa Mzee amaze gukira hari agahungu ke kari kavutse yari yarakubaganye abyara umwana kari kavutse ndangije nkitizi cyari kinyarwanda ryo bita nkita haguma nikaze hano haguma atambuka ihute nako ngako kari kavutse abantu baramira batariki ibintu birashize kubera inka zo nari nagurishije inka 40 nari narazipangishije kwa mafere zari nk'ijana n'umunani zinyankore nziza nzigurishamo inka 48 nanone abantu bazitaremwa mwene bya ruhanga niwo waziguze nizo nka afite muri tour zaragwiriye zikiyongeraho ariko niwo waziguze abantu baravuga bati inka ziragushiranye ariko nibuka umugani w'abanyarwanda uvuga ngo haguma umwami ingoma zirabazwa umwami niwe uruhanyije ariko uyu mwami yabonetse ingoma zo kumuvugira ingoma zo barazibaza bakazizana ndavuga ubwo ubugingo bwa rwari bwunamutse amatungo nzayabona umwuzukuru mwitaraguma haguma amagara none ubwo amagara agarutse itungo nzaribona ubu hari itungo ritariri abarebaga ndira mu ikanisa nibyo nibukaga n'ibindi nk'ibyo n'ibindi nk'ibyo ntabwo byoroshye gukora integuro ikuzura yose dore kwa gatera cyangwari dore kwa nzarubara Nyakitoma dore abantu bo mu rwanda ku mukobwa byose bigahura imana ikabyubahiriza bikabaho ntibiyobane ntihagire ikibazo kibirogoya uyu munsi turi hano turashima imana niwo nashyingirwa abahungu bararongora abakobwa umukobwa ararongorwa yemwe imana ni nziza nasabaga kugira ngo bagenzi banjye inshuti zanjye abantu beza mumfashe dushimire imana muzane hano amaboxi dushimire imana kuko niyo yo gushimwa iraruta byose hahandi aho rwari twabonaga byananiranye inka 46 tuzagiye ariko mu rusengero agakirira iminsi itatu birakomeye mwebwe nimumfashe gushimiraho gusa murete box mana imana yo mu ijuru ni nziza cyokora njye ntabwo nsibisha amashiringi nashimisha inka kandi nashimisha inyana nziza y'ishashi y'inzungu iyo nshimishije hanyuma abandi bose mumfasheho gushima ibisigaye imana yo mu ijuru ibaho umugisha igihe njye tutera akayimba nimeretsimiraho samu nsima ntanga samuri munywani wanjye icyo bakwita munonga munonga kama kumisha ya demu rebo muri mpera iki kamera ringa kari pasta twara bishop twara kazinda ara mushabe mushabe rwitse bajya kusiga karho enkoro kahe kisunga ahigoreko nitwenge then harho na seti yigira serengicyo yewe kwanza bene hati arushe mabumbu famire y'abanyumba barwa rwanda hamwe n'ijambo ry'imana bagita karusu then harho safa seti hona ne paragaza impingire nijo ningira ngo bakagiboreka yes abo kuba ni ndebe kitanda necha azachona necha nyina topi kabada na wardrobe nebya samu zimtwarire deni eji kimienda na maji choma kansha be Chelsea best man ndete na Chelsea aya kitabu cha yasha ja deka wanze batsime kitendeleza kama wanze batsime hatte nani nyenda kuanza kumoreka deni baka kare deka wanze batsime kama wanze tareta microphone katore katore kitendeleza cyo gusere trebe katore cha Rwanda trebe konkan haza kutendereza muzungu kunuya
majum kabat sen wamu yom. Yesu mana gandi ga Yesu. Oh Musa, oh Musa, igunazi zisa nevaza Yesu murokozi. Ars. Ngoroko na wasa kwa mserikali. Arsiri ya semesha yone na wakutahitak. Wasa kwa mserikali. Iwale kute na kari fukatu kiri gurao. Otakahunga. Besti mani yemeraho. Mkuma. Besti mani omoro mnushogo akwaho. Aba yungu. I know. Wana vene mgimba. Vene mgimba. Aba hijira ba yungu mani. Ato mojo wanyu. Saha hachari sunu. Ogomara tashume kwa na tuarasharo ni uhiru kwa njira. Naomhe ma. Nomu wakwe na kutuko. Nomu wakwe na waza kutuko njiru ndishu. Na. Konka. Konka nubu jinyuhu ni wazenu hurgam. Kani imani kwa njiru mchajitu. Nomu wangu na singa. Eze best mani. Nomu wangu na singa se nyuva na omagazi. Eze. Eze. Aha. Chairman NCC. Jangobu ze kubantubo. Ndabanza gushima imana kubw'uyu munsi ntaravuga ku bantu benshi rwari na muhinyuza muze n'abana bacu n'ababashiki bacu shingenge nubwo ahaguruka na Samu ubwo nkavuga amagambo yenda kuvuga abana muryeyo anabo ihwaka to muryeyo ni nyarwa yitabo ihano mbano mahimukwe abakobwa nubwo bataza kuko baradukerereza yes Singoma, ira turuka mbago batatu abakobwa nabwo twahagurukije ariko magurukije abana babo uyu ni murumuna wacu uyu ni umuhungu wanjye mukuru uyu ni umushyitsi wacu mukuru uyu ni umukuru wacu wapfuye Imana ishimwe cyane ndashima Imana rero ni ukuri yabanye natwe nasabaga ngo iyo mana yaturinze ikaduha urubyaro mu ikomere mu mashyi Kwani na mwini za badasukai. Nalane kama stani za wenji ya baba bia, baba unji. Mwani shume chane. Samo de kushima, mwiniwa ni kuitanga. Uhuni Samo, kala katuka wani na kamuka tumune na wahungu wanye, na techezingiza wa shakira, mbea atungo kitukovu. Aliki mwani kumujishi. Wala haka zumurunduwe, ulebikuru mwenyeshi. Mwani kumwenyeshi. Mwani. Urunye na mwaluta nje mwini. Kuko, mwahu ugani wagaje, ugani waga hafuzi. Uksamu mehe, alandije mwenofu. Ibisika ye, mwaguhagara. Kujango ezo, mwakuri. Mwani shi. Mukoribi, hizo harubuza watu dahani nafuku, muko wadatawa dahani. Aliku mhagari, mwihanganiye, igotu mwihanganiye, ibisigaye. Imana niyo mwibuza waka funda. Mwuhayina, ukuna hakina akura kana ikuraze, na mwuhayini na ikuraze. Mbani kwa njamishi. Awakwe watu, umukoga watu mutoni. Lango bahayinga. Yes, yes. Ni muda kwa ruka, muda asambika ya. Imani majini neza. Imani kwa njero mishana. Godi, paska mgusto itu godi. Banono. Banono. Hati chita, chairman organizing committee.
David Banza, which I thought, Banza, which I got to get Banza, which I was. When you made the command, I have machine, the Kubuy Mosi, Shirimana, Chani Chaneko, we Mosi, Timoko, Pastor Samu, Mogorisha, Nare, Namfra, Guye, Moishava, Yushavan. Mungu yimelema kwa jina mkani ya mashiko kwa nagu msora kuwa aliko jirewe na pasa samu na wani tumazigitu kwa ni nambarana na abu samu kwa ya kari wambia ya munga chiza ya watala mwenyoko maze kukura mumoka na mungu imani zingu kimirimo yawe na chozo chiza umusu hukwe kuku wa jiwa gara rakeshi uture ingira imani za kure ingira nyo ni samu njirewe kukitewe leka ni huse aba awa kwa akora nyi Mwenye Musa, amako zina kadozo mzuriyo. Sana kanenjeri. Mwenye na mwenye manya, mwenye na mwenye. Baya na mwenye kampu ya mwenye Frank. Oruku manya baya hansi ni yaka makumi ya nakande na ndagam. Ni mwenye na mguru page. Fourth and bro, ni mbenda. So reka. Owoto wa tank. Fourth and bro, ni mbenda. Reka na mfu gavandi wa zanyasha ni zama kaya hindi wa mai. Samu imani shimwe, kameri kuriwe kukoniwe. Niwewe utumye trihano mwagabana aliko warongo ye aliko nagushimi awa nuye ndabazi Samu aliko jeo hawukundi muzi Samu niwa munu uvuga wali wana niwe kujenda ukawono kutambuka niwa munu uvuga wali wiche ya uzi chiku haguruta ukawasha kuhaguruka niwa munu uvuga wabu zizira ukayone Samu imane mwishigumu nisha ndawasawa kujina wabu muhamashi kubuka angina bandi wazi mjofu warako ze kubara natwe, warako ze kutujiri nama, warako ze kutukomeza warako ze kutukumachila, wako ze mingujishi jaro hanga haku jaburi mezima ze kumuyewela ya mwishi muta amaza wa yongesa ya baburuli jari mwyewele alikowe ajina maya wanu bose awakulu abato na wangi hanyuma ka shime urugwali urugwali mani shime Wewe paraba ni na presi muzuba na nawe, tanya skrufizi, imani kumujisha, wibali pito, wibali kumunga na mwiza, na agona kufuka kukisha zavoni, munga zoso ya koi harimi yanji. Aliku inusi, na sangushiva muhinyuza. Muhinyuza, imani kumujisha. Samu mwona, agie nda cheyamba ya masuta kaberwa, mwukule ya wewe muhinyuza. Wibali kutatresu mwukule Samu, wibali kumujana ama wibali kumusika rinyumu. Awo se barwari nabandi bose kwiga bakageraho bageze ni wowe mwinyuza ni wowe mpa imwe munsi mwana heza kazira wowe alo nanye shimi imana kuguye munsi shimi imana cyane yuko twatekereje nk'abantu tukagira umugambi wacu ariko Imana ikabitwemereye ikabiwushoje Imana ishimwe kubera iyo mpamvu Samu bitewe n'abantu bari aha kandi buri wese aharanira kuvuga ntabwo navuga amateka yanjye n'ayawe ngo duhindire ariko icy'ingenzi ni umuhango turimo twaje kunezeranwa nawe n'urugo rwawe abana bacu n'abavuga ikizi muri abacu uko mwameze kose n'abavuga neza ariko muri beza mutugendeye neza muri buri buryo bwose none Samu kamwihere nka bitewe n'ibyo dukoze murakoze yisabagirire neza Pastor Samuel Stianji ariko bitewe nuko n'urugero tugenanye nawe mu barahamukuru wanjye Imana ishimwe mwa bantu mwe mu by'ukuri ndabanza gushima abantu badutaye kuko Imana ibaha umugisha Imana ibahenda kuko mwahagararanye natwe ubukwe n'abantu abantu batari ubukwe bwabo bwiza mu buryo Mujukuru abantu twategura ubukwe nanjye kamashimire mujukuru mwagize neza ubukwe bwacu burake nishimye kandi kuvona gere hanga bizo nasanze ya hantu hakiri mujukuru ingere mwana bakuga nasanze batindikita ndabwa ni mwakoze imani bahembe Pastor Samu mujukuru ngira ngo
icyo naharanira buri munsi ni iki ngiki kuva pata samatagiye ibirori nagize umunezero muri jyewe ariko kubera yuko amagambo ya nyiri make ntigitubwije ariko mu by'ukuri yarahagurutse ahatahamagaye ntahaguruka hasi kugira ngo ndebe uko uri buzaba busa neza mu by'ukuri wagira ngo ntibwabaye bwiza hanyuma dutangiye ubukwe nari navuze ngo inka yanjye pata mu munsi nzayimuha nzayiha manzi ariko kandi kubw'ibintu usabakoze nisohorashoje narahigiye ko nari byose muze nkanye pata samu umwana amazi nawe uraza gufatira inka ya suri maruta samu guhaye inka ruguru amazina yo mwibaze franka ubwo ni umusinga ndo kwa rugo n'urugo rw'umwana ngo rwana mwinyuza ntacyo mumbanja mwinyuza ufite mushiki wanjye wa mama wacu rwari ufite umusinga kazi ubona wacu nanjye mfite we mushiki wawe ubwo numva ntacyo mumbanja mwahinga manishiyantarwaye shimana jeje kukwe rwa mwiza na rwaye mazina yo tenge se jeba franka umwega munyakaramu barete na kumagazi temo bayi mana shimwe cyane amazina ni Isa Williamu nanjye ndi umwana muri uru rugo ndashima Imana mu ijuru yashoboresheje umubyeyi wacu Samu nubwo ibyiza biba ari byiza ariko nabyo biraruhanya ibintu bitatu guhurira mu rugo rw'umugabo umwe bikomeye bityo bakabishobora turashima Imana n'abantu Imana ibahereza umugisha Gwari nguhayi nga nubi mjeku Jofure Karijia Mshemi mana mwuzi Mawa tashi mfuku kire tumonayi Ambazina na wako robati Da shemi mana itanji la kandi gahende la Samu mshemi yehi imana Dimwene chiviri cha mbamba garando muhina umu yangwe Mishko wa shambo enye bimba muzu Singa muzu guza wabega Ujewe na wewewe sa Samu kwari tuza hangawa ni umwana mukuru twasanze ambere umwana mwiza na barumuna be bose kumunda ndi ni umwana mukuru akukunze nabandi barebera ariko muhinyuza yambere na wamata iyo ngize ikibazo ndi migera ni we mpamagara ni we unebukira mu byinga uyu nawe ndwaye ni we watebuka kunyegera ubu byanjye be inka narazigurishije ejo bundi nguri mfite inka nayo be nguri taka na yewe bumu kereze muhinyuza mata muhinyuza mata murabizi rekinga yereze muhinyuza nabo yizi muhinyuza wana kwa yamata buriya naragambiye ute kwa kwata muhinyuza muhinyuza yuna rwari zaba kwata imagine ni mkonsu bena ni rumana rutamuje nusinga umurayi gwari na guha ingira hama ruko na kusabi inga da isinga ya guha mbare fuka chishi adashima na kugwe mwansi samu shime imana chani bano imana asamba naze n'abantu benshi ariko kumura fagize ibyago mukuru ku gice ariko hari abasaza batunye abana ba mahuguke abana baberekeje cyemwanze aho ndashima imana cyane cyane kuko uyu munsi yo kuri mushimi imana urugo rwo rukona nakubiye mu amuhiza ni we twanze rwanyo hamwe twanze kwiga hamwe sangwe yigeze kuturaguraho twaba tugara ku ishuri babaga bari mu kibindi babaza ngo ntitarishyura fizi niwe uzaba twishyuye twahaguruka ubu twabaga ni ku wa kane twigiraga migera ku ishuri ryiza tukabara ngo niba twiyemeye ku wa kane tuwa kane ngira ngo urajya kwiga gusanga munyuze ejo niba nagiye ubukwe unjya inyuma ukora imirimo myinshi ntacyo nakurenza amazima yifuza usanga ntabwo mfite nk'ebyiri ejo nongeye gutaka yabaye mu biro gusa ni ubusa bakaba ijoro akananga wari wakatanga akatarekanya kitoma imana ishimwe amazina ni fondo n'abandi kenesi ni mwene gakuba umunyakarama uzamu mushimiye n'imana kuko uyu munsi kuko ibirori biri mu rugo rwawe n'ibyishimo mwinyuza muri no muhezi amazina ni karakoye kanane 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 iwacu Eu não sei se você está fazendo isso.
Kerebo niwe wazanye muri uru rugo tukitisha inaha tukitisha abandi b'inaha kugira ubukwe ejo bundi turaza muri fundraising ejo bundi uzima tuvuye ku ishuri turakutwerera n'abashuti banjye abo wanumye ngaho bariya nabazanye abanyamurebezi abatakazabijyana ariko njye twavutse turi benshi nakusabiye inka murumuna wanjye nuva muri ubu kuze kuza Muhazi maisha. Azadhoa ndogo Christopher Cheshani na mitoji ngwibi rabi na mili wiki kumira kumu. Mazina Nusuru Joji, watu lisa mahali na mili. Kama kuna mnumu. Mashi mibana atemi mbupe, karwali, manuini za mishi wako. Samu na mishi mibana mitibu ya mbana uleza. Mashi mibana mitibu ya mbana kwa mishu uzi. Karibu ujahiri mnumu. Barakoze twiriye kwa Erika Kamafari wa Kijumba na hingira ibiri kuna kagero ko kwanza Kamafari ho birabana ni sema beno mukisha niyo mukisha awita nmasi hanga simu mnonga samu na kusimira ho hanga abo kushya abyingwa bana ba aha nta weshagama no mukako samu ramari mi ombazari kandi rutatente Samu ni wanitro mkomo wanywansabana wanyoreka bana babona azabambera ho mugasha bona shikiro mbangalire na kasongora kora yo abana babamba ho muno bakoro kuyambanze nte abantu bamkijo nganye no byenye bona bantanga ta bangombera bangora ta bamarembe ho bangora buri kimwe aho bawe samu yabare muno ukati ngo zakwereze nte nte nza gukereza umwana Aho kuba nubagenzi wanje muno. Kibaye niwe ndoza kwereze. Okay, aza kugira utafaye ya wiri nisho. Ni aza nyuza se. Ya yose. Amazina na bagiye cyo se mutatina, imana asemwe mutatina, ngana je mwe nyuma kunga kata. Aya gambe binkire mu nzira. Kuna gorofa mu rugo. Mana kugu tondo na chimanya ndetano. Kani sema na kwa kwa mdia Mashima nyoro mnyuano wa njichi Ya mkereze Mwa umi makoko toka msaga iti matu Ama sila nita ima chuzo mzodumu Nunga na chuzo mzodumu nye bina So nda kwa mshutu wa njimanzi Manzi manzi panza kano na Mashutu wa njwa mele cheshe Maguri cheshe Ama chwaka wachatu mwembere Manzi Jewe na jokule tinye na kukoka wakuru bawa Kukoka nza mwezinga yishisha mshutu wa njimanzi Mwa ima mnyembe Yes, nakimakarungi na. Sasa nungi, unafika bora bora kama bora tangu shanga roza. Ora kwa the speaker. Amazina ni shaka Jameson Karamzi. Ndio mugaza. Karuanga ni hiwacho. Samu na kushinda imana kwa kwa monsi. Samu na mzee wangu yakutahia ubukwe, ahubwo naje nyerere wa kazi kari kamfashe. Yewe na pahuro twagiza kazi kenshi kari katunanisha. Mujitondo nakamagana mzee wanje ndamugira ni mzee ndabigusabye ibintu ciye mu boye nibyinshi ariko nagusabaga mu mende zina ngiheze sam yuko ndamukunda nguhaye na sam rakoze yes hati ege timu byarga yo tukuza kwenta mazina twaza kutana kero byanga of course tukana na kasongora bebe Edward Kabayo na kasongora ku mangono na kasongora na dapend okyo kama simwe sama hawo kuguma huko iki Azarhanga imere nanye ntarra fesi ngite kitsa na mbabazi. Wena rhanga imere nanye atansi isira speech. Rhanga simwe abo utakwa mbutya buri. Rhanga simwe abo magaragara rwa kuguma. Rhanga simwe abo kunzahura. Rhanga simwe abo akere bubakira hepatitis. Rahanga simwe awa mnyanya zinai tokurewa tokurewa kwachira Rahanga simwe awa kutuombekera Eshe rahanga numurundi Rahanga simwe awa government nundi Rahanga simwe awa utashikirwa tukagira abana buturugamba bakatura tukujya utajya mutwakiza abantu kurera aha ubwo no mucyugurwa rwa rahanga Rahanga simwe awa inama itwagizire buri yabana boyitu Mwe na kuswele izo wa rumwezi tindo kanyeta tukashita maharia Rahanga katu kwa atra Mkama kuhumdish
Samu na kutahiyo mgenyineja na wana wanji. Agojo wanji mwijaha, umkazu wanji hirzaha, evro, mbaba mpichiri. Mbwenu, tinyine vingi vyo gama. Kawe, imani shimwe kuga... Halo? Imani shimwe kuga wako watu wafuyi gwanda, mukaza kudusawiru mwana. Ngumuje narasha kwa umukarizana. Imani wa umujisha kuizana. Mukaza mukadushakira umwana uwo mwatu banje gukunda kandi natwe turaza kubakunda turi n'inyangamugayo reka maze nakira umwana wanjye agira icyo avuga muri abasore sini abavuga bombi madamu nyina w'abana abasore baje ari batatu umwe asigayeyo mucyara wanjye yaje nahagurukiye murebe reka hangasi mwe amazina ni Brian Rugema Samu tatento, samu kaza kwete jireza na shangoro mnyono watati na hati na magrega ilga kuunda mno, samu na upeti. Angasi mwe, mazina mbenja miweska, mgurusu nwoku, samu yeba lepinyuana jina tata mkaza rohamwe, angasi mwe na angaku mchisha, Geofrey. Nganywa na Geofrey takuma mtuine no uzare takuma ngwa zeire kunwe inokubali a Geofrey ya mbera mkuru wanja ishomero ko na hati Geofrey je mpende ah de kampende de kache de kangambe harwa kamwana baitu kache nikunda kutwe kansa politician rwaru kujumwa kibamuno bakamwana baitu numuhurire bwabo ibi arima bakaba inobonabe bwabo bakaba arakemereye nka yenkute umukazi kuyabo irataha z'umwihogo gufungira icyanzu gishiza ikigenderwa kikaba kiba kigiye kituma umutarutera mu bibi urugo musanze rukunda imana ari urugo rw'abantu mutazatuvangira mu bibi nibyo ni inkute nziza yo gukizwa kwakira abantu no kumenya abantu nta kindi kindi niyo twubakiye niwo musingi wacu Imana ibampere umugisha Sam ngo hari ikindi Imana ishimwe kandi n'abamuruhe bahome ijyaha bamutabaza gukora kimurye kandi muri kindi Imana ishimwe cyane amazina ni Godfrey Bahingana cyaburiza George amazina ni Godfrey Bahingana ndashima Imana cyane Sam Bataragaza ndashima batashye mu bukwe ndashima abantu bavuye ishonda n'ishonda mfatira angaha nabo ko bafite uyu munsi n'abanezerewe amazina ngira ngo murayumvishije ni jyewe nyirarume wa Sam Bataragaza Bataragaza uyu nguyu wo mureba ni munyitegereze ni jyewe nyirarume ndashima Imana cyane ndashima Imana ndafite ubugarukiro wibare Sam Bataragaza merute kuza muri urugo rwa umerezi nka nicara nawe aho ngaho tuvuga kuri ibi bintu by'aba bana hanyuma urambura iti koko ibyo mwukubiza uri marume kandi uri inshuti uta abuzukuru bawe bagiye gushaka ndashima umuryango wacu kaskiri hagararaho na n'umwana ari hehe katerevi kakarangira aba ngaba aba bantu dushingiranye imihu myinshi no kujya kurongora muri uru rugo mushiki wanjye ni we warunzanyemo kandi ndongera ndushakamo ni jyewe urongora mushiki w'abanuntu uyu nguyu umugore wanjye nahagarare mu murebe ndakunezerewe riya rwa mugabo ubwo nguwo ni uwa mama wacu nezerewe abakwe bacu bacyashesha gatera kagatesha n'uwa marume ye mama baramwita karunoni n'umukobwa w'abega w'abakono niko avukana na riya rwa mugabo twe turabahororoka none ndashima Imana cyane nezerewe abantu mwese wibare ndakukunda abanono ndakukunda mera mwese ndabakunda ndekasha bo iteka gumba ariko gakye mvuge mu mwanzu ka mushikirawo none nezerewe abantu cyane samuhe muhezi Mani shimwe Mani shimwe cyane Robati yewe no mubanda no ya hakuri kwenye kitoma Mani wamele mjisha Ataragazi ni msanze wa jina stemi isina mufi Aranya chida kura minya na Amele zina Mani samu kwenye kwenye zina Ama zina ndi mkume franka Pastor Samu na mchana wawe Isa wikani Aza Isa kamutura nzena Kamukura teka remera Episode
Engineer Kalisa, abemerezi ba government mwena abagore bizoberi asimarhanga abo magingaga Karukire cha treta nyanwa ngisha kweze dabere wa rukente Hanga simwe amazina ganje ninye chapa pajon tazora ndiwa Nakasongola cha mkama kashosi Nanya na simarhanga Abunko rogweli zoba Nisimera hosamu Okinjirwa Wakamano wa mwabili Okinjira Mwemi choto wa chisimera rhanga Mwemba wa zezu Kani ngaraka nisimarhanga Awoba mtumwena Kujisha Kashemerwa na Samba Taragaza Nyewe Samba Taragaza Kaza kwe shanga kwa ishanga mtawa nwaje Na zarwana mtawa nwaje Tofu Na wecho Ati samu mtawa nwaje Awa ashwera Ndishen kurbo Nashi mbesh kurbaje Isa warta beri ntukutwente Uwanza arubara Chikawa Chikumiri Aukuwa Okatero rubare Wachiriza Umishichi Muto Aza neitwe Agukusha shakoba zeire Kwa kutweni ntubiji Umriye Kaho na Epsonogo na chairman wetu umrinye wa shokuwa za kubasa abo kuwa tezikaba nyingi kwa kaku wa batizi kia tushemezi kwa manya mtuwa za kuzara kwa abomwa na wazarwa kwa Aumpaho Mkanyo amele Ndiyo yumba juzombi Mgunywa nwawa mitakuwa rilo Atuwa rinkuru nunu Aumka kweno hinyo na hibura nasamu Ina ukwedi Katikweleza Tena atejeleza vyo mjenyi Haa Awa kubangani nyenda Kuito mwanyogo Mwene takajukwe yenjungu Kama abana ababa herezo mshwele mrungi no. Ababa Rwanda Na imwe umishitwe itu Atubele chivadro Na amazi mabere mchi Mwebani Aonga Saka mamu rungi waja machi jika trebe Sunga mwere kama mungu mwene tringa ni afimamu Panzi mire trebe batere mwaka shani Panga mbarre Zahar bara Ndashimimana mazina banyita Mafende Steven Ndashimimana cyane ubuga bw'abana basaba Ndashimimana cyane bambi sawa ndi nshuti yanjye mina ngiye kukwinka gatanu ndayiguhaye Imana ishimwe amazina ni Munyaburanga sawa ndi tugusengeye warakoze ibyo wakoreye abana bawe ni byimbaraga cyane
samuibare kudatinya nzarubara jina kushima burya wa munsi ndashimira cha papa cyane samuibare telefone mu gitondo ambiye ku mwana we yatemye bona mubwiye nambiye nicho bakugira cyose weme murakoze none uyu munsi dufite ubwiza inka yanjye rwari banyishyuza uranyishyuza reka ngiye mbinyuza mani shimwe imana idushyira ubukwe bw'abana ba samu samu turishimye kandi ibyo twakubwiraga byose birabaye uzi ko tugukunda uri inshuti yacu uri umubyeyi wacu uri umujyanama wacu turashimira imana byose twabishobotse kuri uyu munsi kuba turi ahangaha turi tukuzengurutse dutya turabishimira imana nta n'ibindi byinshi uretse gushimira imana yuko ikoze ibintu bikomeye turashimira abafite ba samu muzee cya papa turagushimira yuko yari intambara ikomeye ariko wowe naruhutse ubihagarara hagati bituma ihosha n'uyu munsi tukaba duhagaze ahangaha dushima imana samu mwanya nta n'ikindi mbese bagiye neza ndataka none umaze si samu uri umwana wanjye ntinkeneye ubwambo bingi ntagusimira aho ruhanga ahubwo ubugingo bw'abana bawe umwana wanjye umanya nawe niwo manya ajya wica urugamboro Mani shimwe mazina nibazato hajye musi samu ngushimye imana kugibiro ry'abana ba samu uri inshuti yanjye naje kuguhinga kubera wa munsi uzansanga Nyakasongola rukangira inama yanteturiye ubwanshiraga umugani ngaho aho kunyagwa shema kwa nyagwa bihoko uwo munsi niwo nibutse mwanya nshuti yanjye bara ndaguherekeza ejo bundi samu wampaye inka none nagusabaga ku bwawe na nzarubara kubera ko muri inshuti zanjye nzarubara n'inshuti yanjye nawe uri inshuti yanjye reka mbereze inka rwari inshuti yanjye yesu ashimwe umbere umubyeyi uri inshuti yanjye hanyuma mushimireho imana imana ikoze ibirori by'abana bawe ariho barumuna banjye hanyuma ndagusaba kugira ngo ureke mpane n'abana bawe nk'uko nahanaga nawe rwanda ntwaye nk'imana rwe murakoze edi rekwe mwana avuga ijambo rimwe ijambo rimwe ni rimwe mwana ikuhereza umugisha yuko ndabere bazatora mwana inka ukomboze ukomboze kandi mwana ishimwe aho biri kandi kababwire amazina ni Karemera Edison samu ntabwo namuvugaho kuko buri muntu uri ahangaha samu amufiteho uruhande afite n'icyumba cye mu magara ye uwo ntabwo niba amuvugaho byinshi buri muntu akaba amufite kuko nawe ntadafite uko afite samu mu bitekerezo no mu buzima ubwo rero njya kuvuga ibijyanye nawe naba mpabije mwese umufiteho uruhande icyo navuga icya mbere ndashimira imana kubw'uyu munsi samu ubukwe bw'abana bacu ibirori by'abana bacu nk'abantu nenda kuvuga ku mpamvu ibyo icya papa avuze rwari wuyu wagumye bamuvuga neza ariko hari ibyo yadukozemo aho ngaho ntibyatunezeza ariko biza kutunezeza rwari n'inshuti yanjye n'umwana mu nshuti z'abantu bagira nk'abantu ku mutore bakuru n'imyaka tugezemo n'abandi ujye ugira inshuti n'umugisha kugira inshuti y'abana bamugenzi we bakwiyumvamo kugira ngo bakubwire ibanga batarabwira se rwari yaratemye ntiyabibwira se ntiyabibwira abandi bose arangije arabimbwira ambwira ko yatemye umwana nzarubara n'inshuti yanjye n'abavandimwe banumwe imana ibahe umugisha cyane ibahe umugisha badushingiye nzarubara mumushimire cyane n'umuvandimwe njye mpana n'umukecuru we mpana n'undi muryango wa nyirarume so imana ibahe umugisha hanyuma ndiyumvisha nagize ubwoba nk'abandi babyeyi bose ariko uwo mwana amaze kumbwira ayo magambo samu ntabwo yari azi ko arahaye icyo kora samu yaratekereje aravuga ati uwo nemera abaza aranerefana ati rwari yaguhamagaye waba uzi ko arahari ugomba kubera gushakira ahandi hose ashakira kuri gihe rwanda aho rwari ari ibyo rwari aba yambwiye ahari rwari namwisha bari ari abavandimwe nawe ari umwana wanjye rwari rero ndashimira abantu badufashe neza ndagushimira sana kuba bari mugabo
imuze ukabushoje kwani narahendera ndasaba madamu hakurikiranga aze n'abagira ijambo avuga mvire kimwanga ikindi pita yamaranye na muhinyuza pita mva yahangaha ntabwo dusubira umuhungu wanjye mbe hejuru bagenzi mumbabarire uyu muntu wagendanye kandi nawe ntabwo ari umuntu wo guhora guhaguruka twazanye hagasi mubishimo mwena ekiza tukugara hanga wahe guru n'umwana wa Yesu Kristo nisima ntanga kubizobeli Yerine suye mshishawe kora nonda kuombe kwa kajiru kujeni kuhu kuhu kwa uyashitamu kitarajani kora atine suye mshisha na ameshe njeleza no isha kuchiti imba ni ukulikira mwebi nifande kushenye nishpitarake mtu nishikamu awama shisha burkule masutu kwa sakwebo nyakungana nabo hangaka belezo mkisha kwa abo awa shisha wanda wainifumi yao Kamu sasa kuna kama kubi na kupata timu wa imunoka, mbona alutu kukura mursume ijosi. Aba sheja, nepsia, aba kasi ya mabek. Kano utwiri mkanizo wa narumwe mkito ingana nabu. Omu ingano kreisha, kwa mkati yuku majisambu, kupatire terapenga wa sheja. Ame shenjeleza wakazi, melechefuki batimba masunga baba. I am a man. Namashatwe ndisekuru wabo nyina wabo n'umukobwa wanjye mane shimwe ngabashimira imana yabarinze zamugira ngo urabizi ngana n'ubwo uri mukobwa wanjye ariko twandi barabyibukanye ibyo tuciyemo ni byinshi dukide none sambi natusanzwe tuzihana ngabashimira n'abana bawe bibare muhinyiza gusigara inyuma y'abakuru bawe bakiga Woga ukiga umurimo w'imwe no kujya kwiga ni wowe hanyuma nashimira narwaye bibare ubudapfa umutima usaka gutemera ibyawe wigenda gupfa umutima ukiga koko tuje ndashije none sami watsaza tuzana reka nyihereze mukobwa wanjye ubwira tope nkwihere mutabazi asima byaranga kanobiri Mwenyewe mnaonga ba kijacheni shande wa vitrabantu wa baba tuir kama kwa mukando wa vitraneni mi baba tuir abor kama kwa mzamisha kamba sana. Azame shemwe chaguzi na mbele mizini mtoto kumora. Mbele mfuzi chaguzi mbele rumwa mukabiri of course. Yes, nini mbele mizini pasta kavuna bani. Nani shemwe
Samu ushimye imana yakugereje kubuko bw'abana bawe Samu uri inshuti y'umuryango wacu yewe ntabwo nari nkuzi kuva mbere hose ariko wari inshuti y'umuhungu wanjye Museka niho nakuboneye inshuro nyinshi utugenda inyuma amakwe menshi cyane mubona binyereka ngo uri umuntu wacu nanjye ndagukunda kandi wabibonaga iyo twabaga tugize aho tuganira waraga nkoko ndagukunze rero mushimiyeho imana imana yibareho gukorera ibitangaza ubu bukwe ntabwo byoroshye kubona abantu bangana batya hanyuma rero njye banyita Kalisa Isa iwacu ni Marengera ni umubanda umubanda w'uruhande rwa Marengera niho umuryango wanjye uri rero Sam Bataragaza uyu musore w'umucyaba aratugora cyane ariko akora neza ubukwe okay none Sam niba ubwa mbere na ubwanjye nawe duhana Sam nguhaye inka Imana ishimwe amazina ni Mutangoma Samuel nanjye nshimye Imana ku bw'ubukwe bw'abana bacu nukuri Imana yo mu ijuru itugiriye neza Mutangoma Samuel ariko Mutangoma nshimiye Imana kubera yuko idukoreye ubukwe bwiza ibyifuzo by'abantu Imana ikabibishimishije rwari ndagushimiye wibare wowe ikamushimireho umuvuge wo kubimira bibiri wowe mushimiye yuko ugiye no kurongora twizeye neza yuko byo kubyara byo ari itegeko kuko turakuzi Samu Imana iguhereza umugisha wibare kuba intwari ibi bintu birakomeye kandi ni byiza rwari hari amagambo twagiranye twavuganye ariko uyu mwana irakuka sakabande winizu yaragize inka wari nkasha Imana ishimwe amazina ni bya ruhanga byose shimiye Imana kubw'ibirori byacu shimiye Imana yashoboresheje kuza muri ibi birori by'abana bacu shimiye Imana yatuzanye kwa Bataragaza Bataragaza uyu munsi sibwo mubonye naje numva nkunze kuko byari ngombwa kuko Imana ifashije nkabura mu birori byawe ibyo tumariranye ni byinshi ukuri umututsi nanjye ndundi ndabona bahari n'abakurigira simenya urwo rurigiro umugabo n'undi aho gipfa nshimiye Imana rero mwese abaje gutaha ubukwe ndabashimiye nshimiye n'aba bakwe baturambagirije umwana bakaba bamurongoye abanyarwanda ndabashimiye nshimiye n'abadushyingiye impande zombi z'abahungu babiri mwese ndabashimiye Imana ibampere umugisha yabazanye neza basubizeyo neza hanyuma rero aha hari Kagera twazanye hari Karuka yitana hari Butare aka kazi ndarunda kari kurani nkabaha Samu haguruka nguha inka nguhaye inka pe Imana ishimwe amazina ye Geofrey Franka yongera gushimira uyu munsi umucyo w'Imana aduha umucyo uyu munsi tuvugishije ukuri muri iyi minsi imvura yaturushyaga n'imihanda yacu ariko ndashimira Imana kuko Imana yahagatsiye imvura abantu baje kudutahira ubukwe bakabona amayira y'iwacamo none nongera gushimira abana bacu rwari mwe bari kwihangana mwinyuze bari kwihangana kandi rwari uyu munsi Imana yatugiriye neza kugira ngo tube turi mu bidara byanyu rwose wararwaye turababara ariko Imana iragukiza uyu munsi tuba tubonye umugisha wo kugira ngo tujye mu birori byanyu mutwicaze mu birori nongera gushimira Imana y'abantu baturutse mu Rwanda baje kudusaba umugeni tukamubahereza uyu munsi tukaba tubakingiye Imana ibahereze umugisha ndashimira Imana n'abantu badushyingiye Imana ibahereze umugisha mwe bari kudukunda mukadushyingira none Bataragaza inka zo duhanye ni nyinshi
none ntabwo ndi bubone inka eshatu none Bataragaza nguhaye inka ni wowe uzi ukuntu uzayitungana n'abana bawe bayimuhereza inka abishimwe baashanje Bataragaza gushimira Imana ku bw'uyu munsi ubukwe bw'abana bawe Nyarwaga hari nyirango kurya rya magambo menshi ariko hari ijambo ryango ryamwibagiye kumwe ijambo kurigira ni mu rukundo ni mu rukundo noneho rero byarwa niba ari ukwigira nanjye Bataragaza naramwigiye ariko musigwa na karo Nyaruhanga karo nibo bakunsize inshuti igusiga indi nanjye bakunyeretse nanjye ndagukunda ejo bundi baraduhamagara ahangaha mu ifanuro n'izindi ndazo ndagutwere pasita wanjye ati mu bukwe tuzajyana ariko ubwo tujyana n'ubundi sanswe mukunda none nenda gushimira kw'Imana kuri uyu munsi uhendeye ibyo wateguye gutegura Imana ikakwemerera igashyikiriza Imana nishima none twaje kunezerwa nawe none nguhaye hari ayawa ntaga simu mnonga nisima ntanga wizobere niho nyashoje banye mu kizumba cyo kwanze ko gatindo wa cyo kwanze ndi wa burundi cuko anuta nisima ntanga wa myana wanje Bataragaza Bataragaza niyo babanze ku nkundo bahereza umwana abete yagipa Alan Nanyi nizetinza kushende chereza. Paka mshikirinwa anu imurka. Nizutka njenda hamuchi angwari. Mawuzi njenda hamuchi kona. Hata hati gara luanda. Na yungu hindi. Mwenye nungu anu anje. Na kufele zeti. Gambaka mchish. Na mbata yewa wa yewa. Akaka zila na kwa kaburu na kabule meze. Na neze yukwa ni mburu imanya. Samu shimehi imana. Kukoku kujiri baba zuka kuruke gaweneza. MC washakira abana bagashinyira mukobwa wawe neza muri kuri gushimira Imana nasanga abantu bazanye magucyo gakeya ubwishanye magucyo gake yesa aherezo gucana mu niwe bari kwitanga rwari wamenyesheje ubukwe bwawe na murumwawe ariko babari byose ni samu reka nanjye hereze samu kamaze shimwe amasenda rwote samu kwa mlangwa ndi mushango w'umuradi wacu ni shango bangani gatyaza Mani shimwe Mani shimwe Mani kuwele nusi mwiza Uke wala na batu Shimwe imana Nijihe Nichiri chiri tuite kuwa Aiki kuwele kuwa bishoji Kako wanewa na mamuru mwenye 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 Shaka kukushimia Samu ni mwenye mwenye kandi niwe watumye mushiki we kuva icyo gihe wabaye inshuti yanjye kugeza n'uyu munsi kuko wampaye umuntu nkunda sinahaguruka bakurebe ntabwo ushaka kuzana ariko uhaguruka tekereza umuntu kuko umuntu nk'uriya kuki se utanga inshuti yanjye kandi ndashimira Imana yateguye ubukwe bw'abana bawe ukabusohoraho amahoro nanjye nazanywe no kubwihera kimwe Imana ishimwe ibirori by'abana bawe Imana ikugiriye neza uyu munsi kugira ngo ugere ku birori by'abana bawe nanjye mushimiye nyima amazina nitwa Kagenza John Bataragaza inshuti yanjye dusanzwe duhana inka kandi turanaturanye mfite umuhungu wanjye ntabwo yabonetse ntabwo yaje ejo bundi Bataragaza wahaye umuhungu wawe muhinyuza arongora inyana y'ishashi aranyizanira none umuhungu wanjye ntiyabonetse ariko yansabye kugira ngo muhinka ayihe mushuti we muhinyuza muzi yagwaye tuje gushimira Imana n'abandi batashye ubukwe Bataragaza uri mushuti w'umuryango wacu nanjye akarusha inshuti yanjye tubonanye imyaka myinshi muri iki gihugu waje kuva muri igihugu cya Burundi gukundira ibintu bibiri reba hari umunyarwanda utarura icyari ariko adakora icyari
ukunda imiryango yose yo muri isi wasanze uhuje nayo cyane cyane umuryango wacu ababyeyi bacu kariho ababyeyi bacu ndeye rwacyaye na sekokoki ariko mu muryango byose umuryango wacu tutatangaza turi hamwe nawe none uyu munsi twajya gatoranya mu nzira babona kariho I'm going to go to the house. Well, congratulations. Man, shame you could have visa. Very commissioned, and then there's a Murukan is that is on the end. So, Mohain, and you were not Kurumis. Man, shame you. Mr. Romot, when you are home, Kur, Nagasom, and you are home, Kurkan, warm. That she was a good emotion, Gawasam. Then a cookie being with tattoo. Ahendera samu huguka ni ibintu bitatu samu ni inshuti yanjye arabizi n'umugore we topi aba bana bafitemo ukuboko twaraboroanye bamwe bavutse maboko yanjye mari samu Robert ari he Robert Karamuzi uyu nguyu ni murumuna wanjye n'uwa Marume ni umukwe muri uru rugo samu ni sebukwe ikindi samu nasanye bashuti banjye batakuzi bahoze bakuba nkababwira ni turi muri iyi Pastor Byaruhanga Pastor Munyaneza Fred nibahagarare Mana y'umwijuru ibahereze umugisha bavuze amavuta yabo baravuga bati turagutahira ubukwe basiga ubukwe bwa gapfizi ni mushuti wabo baramerekeza mwakoze Imana ibahe umugisha Sam nta kindi amateka ibindi nzabyongeraho umukwe bwanjye minsi 2022 ukwezi kwa 11 ndabahamagaye mwese I'm not sure. Steven, I'm going to go to the house. We were in a good Savirabana, our news on the Gayo that's the King and Sinazik. Money manish him. Manish him. Banava Rongway, Muyango, Taragaza, Navakurue, Nimukurua, you moment, and Navanon runs. Nazamano Kuba, a Kayana Kafrisian. Samba present. Samer Kaya present. Gamba man. Naza yenu msaza yenu mnyana na sababu hakuru chao abantu bamureve yarataza ho burundi imunsa ngo yaza ho burundi aba na sababu hagareho sababu wanje nuwo imana ishimwe jyewe uru rugo duhutsemo shima imana yuko natashye ubwo bahondo bacu nakuru anza hano gatoya MC uru rugo narujyemo n'uyu mugabo umwaka nibuka Wanzima, and why the Kamuja Rana Imereza, as I never stood in Mara Bahaya, Nahaya Umana, Wamba Nanyana, Nuimana, which was from Arapera, as I landed in Sima de Mereza, one of our children, the highest, Namsazawa, Gurumayo, Rugoni Machan, Nashima, the hero, the most of the Tizani fashion, in my house. I got a shame of data. You can even say, you know, you wanna, when you say, why? Gamba, gamba, political leaders,
bakuru b'amadini abatashye ubukwe bagenzi bane amazina barangita rwanjye kino George Kanuri aba bana barongoye bose ndi nyirarume w'abigiti nyina wabo ni w'umurikira ewe niwe mukuru ariko noneho narabyanze ni wowe muhungu aha abana